Mwebwe mukurikiranye ikiganiro hano ku Isi Yacu TV, mbanje kubasuhuza mbibwira nitwa Tano. Hano mbafitiye abatumirwa babiri batangira batwibwira. Reka duhere ku nono uri iburyo bwanjye, uri ibumoso bwanjye. Nk'uko mundeba gutya rero, njye nitwa Kavamahanga Ovaji, ni umusitari n'aha baranzi uretse n'inaha n'iyo hirya baranzi uretse n'iyo hirya hariya hepfo n'ahandi haruguru. Hepfo iriya? Oya, ntabwo ari hepfo, ruguru iriya baranzi. Mikoro yawe uzi ko nayo nyikanze ngize ngo ni ikijumba. Okay. Uwo rero kutwibwira yatwibwiye. Hano hari undi mugabo uhagaze iburyo bwanjye. Izina ryawe? Ya, banyita Satira. Izina ngo ni? Satira. Satira. Misegira amatsiko yo kumubaza Satira. Izina Satira riva he, rikomoka kuki? Izina Satira rero, ikibazo cyiza cyane. Njyewe ubundi kubona izina Satana ryavuye, sibyo? Njyewe karitsiye dutuyemo tu nakiyo nkoreramo ntabwo ariyo ntuyemo. Nahoraga n'ibisista ko ngusuhuza ngusatira. Amakuru ngusatira, bikaza kuranya turwanye hasi tukaba dusiribangana. Uno mugabo nawe uhagaze rero iburyo bwanjye, mwabyumvisha aho iryo zina Satira ryavuye kuri uwo mugabo uhagaze iburyo bwanjye. Hano hari uhagaze ibumoso bwanjye. Izina ngo ni? Nari mvuze ngo ikira, mvuze ngo ikira. Njye amazina yanjye banyita Karambitsi Ovaji. Karambitsi? Iryo zina wowe nyine beze bite, rikomoka kuki? Okay, nyine urabona Karambitsi ahantu ryavuye mbese muri make. Njye ntago nyina, njye uba umukecuru, uba inkumi, yewe mbese banyitaga Mucutsi Umume, ariko ubu ngubu nitwa Karambitsi. Ab'umukecuru, ab'inkumi, ab'umumama ukuze, abe ari umeze neza, njye ndarambika. Bahise banyita Karambitsi kuko ntago nyameza, sinyapfusha rwose. Bano bagabo rero babiri bahagaze ku mpande zombi, nk'uko mubyumva, bose bajya kugira amazina ajya guhuramo ukuntu. None Karambitsi? Karame kabiri rwose. Nizo ushaka kubibariza. Yego. Ari we n'uyu mugabo ngo ni Satira. Ninde wiyaminiye kuba afite abantu benshi, abagore benshi cyane kurusha undi? Njyewe uzi abagore b'urugo mfite? Hari abo nzi n'abo natazi, hari n'abo duhura tugahita tugira gutyo nkarambika, ariko simbazi. Ariko ntabwo mbuze nk'3000 da by'abagore mfite, kandi ubwo noneho abo tutararanye uyu munsi batarimo, n'abo twirirwanye batarimo. Satira, Yes, wewe man. bimeze bite? Njyewe ubundi kamwereke, wenyine kuri ribo baranze. Kuko abagore ngiwe, sibyo, abagore mfite uyu mugabo niwe babakubwira kuko niwe ubazi. Njyewe mfite abagore benshi, uwo duhuriye mu nzira wese mbese upfa kuba washoje gusa cyangwa wandebye. Ubwo iyo undebye uba ushotoye, mpita ngusatira nyine. Ariko mana we, mpita ngusatira nigira imbere. Ubwo nawe iyo ukomeje uza, koko we mpita ngushyira mu mubare w'abandi. Uhita umushyira mu bandi. Mpita ngushyira mu bandi rwose, yeah, alright. Ko numva bikaze, ubwo ngubwo bivuze ngo aho ubarizwa, mu gace ubarizwamo cyangwa se ukunda kuba urimo, ubwo ni za Mageragere, kuva uziranye na RIB cyane. Baribu turaziranye. Gusa ikintu nshwana nabo, amapingu yabona ziriya modoka zabo rwose. Ntabwo tujya duhura cyane. Oya. Baranze ariko ntabwo barambona amaso ku maso. Bumva bamvuga RIB iranze ko inzi bamvuga, ntabwo irambona ngo ubu ntabwo irambona amaso ku yandi, no, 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 no. None wowe ni Karambitsi? Ni Karambitsi kabisa, narabazengereje. Ubundi njye reka nkubwire, ndetse no kubarambika. Nk'uko uwo nguwo wabivuze ngo kuri RIB ngo baramwumva ariko ntibaramubona, njye baranandambiwe. Niyo wanjyana ukavuga ati rwose Karambitsi turamuzanye, bazagura ati "Eh, uri busha turambika aha ngaha." Uzi ko no kwa gitifu batinya kumpamagara kuko abazi yuko ngeze iwe madamu namurambika. Kabisa. Njye iyi naha baranze reka, niba nakubwiye ngo baranzi, baranzi. Barakuzi. Iyi mvuna muhe tubonaho. Iyi ngiyi. Ako gasa n'ubu ngubu ahubwo ndimo ndakureba. Imanza irimo irikangura iyi demu, nakurambika da. Muri studio. Muri studio. Imbere ya kamera njye n'abantu. Sinjya nkangwa n'ubu bukamera bwose bubona gutya. Reka reka, ziriya kamera sinjya nzikangwa. Habe mu muhanda, habe muri toilette, habe muri douche, habe mu bigori, habe mu bijumba no mu bishyimbo no mu myumbati, yewe no mu muce, yewe no mu mandazi ye, ndayigukoma ikagera mu zuru. Urumva ko rero ngewe ndi Karambitsi rwose. Shaka izina ni ryo muntu nkuko byari uko ibyagiye kandi nkijya kurisha noneho ihera ku rugo. Urumva undo ureba banane bitewe no kuba nini imvuna muhito ndanayizirika. Ubu ngubu nayiboshye ariko yananiye. Irimo irashota. Yakunaniye kabisa. Ya koko ndakubwira ngo ubu ngubu ahubwo mu kanya niwumva igukozeho niwikange. Niwikange rwose. Ikiganiro rero nkuko mubona bano bagabo igihe ari ikintu kimwe twibagiwe kuba twababaza. Turiteguye. Karambitsi. Ubundi wowe uzwi ku mirimo ubwoko kinyine cyase uzwi nk'umusitari mu kahe kazi? Okay, mundi mu buzima busanzwe ni umuhinzi nkaba n'umworozi. Sibyo? Mfite inkoko nk'ibihumbi 100. N'abagore ariko urumva niko bangana, urumva ntago nunze amasake. Ubwo inkoko nkubwira nge n'umworozi w'abagore, bakobwa, umuhinzi mworozi. Ndaborora mu kanya nkabahinga. Nawe urabyumva. Noneho indi mirimo nkora ku badukurikiye babyumve, ngewe ndi umukomediye. Mazina y'ubusitari nyine mu bintu bya komedi banyita Ovaji. Karambitsi rero barinyise kubw'impamvu bw'izo nyizo. Ngewe nkina komedi, abashaka kunkurikirana bakaba bambona bajya kuri YouTube bakandikamo Isi Yacu TV. Baza kutubona rwose. N'uyu nguyu ngo ni Satira rwose. Rega tuba turi kumwe kurya tunakunda ibintu bimwe. Ni ugupfa kwandika Isi Yacu TV cyangwa se nuko? Ntago ari ugupfa kwandika. Wandikamo Isi Yacu bifatanye ugasigamo akanya. Yego. Ariko ubwo urabyumva? Nabyumvise. Ugasigamo akanya ukandika T na V. Hari abantu benshi rero badukopeye bafite za channel zitwa ngo ni Isi Yacu, ariko twebwe uhita umanuka hasi ugasacinga ugahita ubona ibyamamare rwose. Yego. None reka tubaze no mugabo umagaze. Baza Satura niba ari Satura. Satura byose rega ni kimwe. Kuko niba ari Satira aragusatira agahita nagusatura. Urumva rero naho bihwaniye naho bitandukaniye. Rwose Satira. Wowe ndakeka nawe ni mu bintu bijyanye n'amafilimi cyangwa se n'amakomedi. Wowe hano uhagaze wadukurikiranye, wowe mperutse kumva inkuru ngo uherutse kujya gukina filime mu Buhinde, ubundi nibyo? Rwose amakuru mbese niyo cyane. Ejo bundi ngewe numvise agafoni bankoringa ntara downtown. Numva kishe kumara arambwiye ngo fata agahuma usanga hano mu mujyi. Twagiye kumaye turashutinga gusa mu ubwo rero utema ikirere muri make. Nyese gusa aragahuma kambuka inyanja. Ubwo ni utema ikirere nyine nahise fata ka aho ngaho arakubeshya. Nta nubwo ararengana uyu mudugudu. Reka kunyomoza. Ngewe rwose ngewe Karambitsi sinjya meza nta nubwo nyampfuje. Ubu ngubu abashaka kugira ngo yiyemere ku bantu badukurikiye ababeshya beshya. No. Reka twumve injugaze, Cyo kora reka yikine, reka banze yikine. Karibu no kwikina. Urumva? Ngo karibu no kwikina. Oya ntago ari kwikina papa wanjye. Ubu ngiye uno mugabo twajyanye sibyo? Akana keza njya kugobya ngo tsijya ngasatire ngasanga akarambitse ngo akinjira ngo yabanye gatakarambika. Ubwo nkabanze ngo ngiye gusatira ngo ngiye kumwemera ngo nasatiriye. Gasanga ahubwo karimo karavuga ati hawe ati wa muntu yandambitse kabaye. Urumva? Niyo mpamvu ejo bundi uramuniga mpamagaye nkaza ngiye hara India. Gasanga bya bikobwa bya bizunye ku matomati. Munyihanganire gato ndabona Diamond amamagaye. Wi. Yes Diamond. Merci. Yes. Mtoto wapeka na nyumbani kabisa. Na kisha wanakwenda. Sasa. Messi. Mfite iminota mikeya hano Diamond nganashaka ku kibuga cy'indege nona. Ubwo ntago ari RIB guhamagaye. Wasanga RIB guhamagaye. None si RIB. RIB nimero za RIB ni 6 1 2. Sibyo? Reba iyi nimero. Ni kode rwose reba. Fata neza ariko itazima. 6 1 2. Reba ureka atari Diamond koko ya nimero ni RIB. Oya ntago ari uretse nyagike rugo nuko yari izimye. None none ndabigenza ute? Uzi ibintu bibaye? Riri wayini none itonde. Hi. Sasa. Merci. Yes. Merci merci. What? Iko ni nani? Iko ni nani? Iko ni wanani? Iko ni wanani? Wanani kabisa kabisa. Wana kabisa kabisa. Iyi sasa. None uyariri wayini. N'umuyobozi w'umudugudu. Kubera barakana atenda mu kanya. We bagiye kuvuga ngo bagiye kuza kumutwara. Uwo n'umuyobozi w'umudugudu muhamagaye. Ngo riri wayini. None Satura. Watubwiye ko wagiye mu Buhinde. Yes. Umbwire ino shati wayikuye niho wayikuye? Iyo shati. Ubundi iyi shati. Bayita Akshay Kumar. Bayita Akshay Kumar. We. None arayambaye none hatuvugana. Umva ngo baraje iyo shati tuyikuramo rwose ngo nta bintu by'imikino. Ngo niwibeshe ngo niwibeshe ukanayanduza ngo ufite ibibazo. Reka rwose. Uwo muntu mukanya uriya muniga bita mu muhanda wa Diamond. Mukanya n'inzoka mutiza ajye muri shuti muri Aziya. Ubwo wasanga ugeze hano ageze mu rugo yakora ku buretse dore imbaraga sa zirimo zirasimbuka. Gute igishati kirimo imbaraga sa ninda. Parufe zirasimbuka. Parufe irasimbuka. Ubonye icyo kibaraga se ukuntu kingana. Gute Diamond yakwambara imbaraga sa ninda bimeze reka nukatubeshe rwose nukatubeshe. Oya reka. None iyo parufe yawe wowe niga kitaruka iyo parufe ni bwoko ki? Parufe isimbuka. Tubwire. Reka. We abantu binanga muri bino bishanga. Ntago baba bazana umujyi ugeze. Uyaherera mujya kurambika burya gusa iyi parufe nayikuye ku mazi hara muri India n'umusista wayimaye nako nubona nayiguze amayicuruza. Urumva. Naga parufe mba nite karahumura. Uyu sabaye ufashwe n'umutima se. Ibintu birimo biranuka narindutse neza. Muri studio bahunga. Uzi kingi kibagira ngo ni icyaha cy'umwana. Uyu mujameje bundi yavuye iwanjye amira baro y'umwana wanjye. Reba indasigaye afite aratwite bya danger ndebera nuko. Uku nukurya neza papa wanjye. Nukurya ahubwo uyu munsi utayirutse ntabwo twumvikana. Ariko za kokori ko abona inkoko ivuyemo ikakudoma. Ikanoma. Reka cishe make. Noneho ubwo bwizo nkoko uno mugabo atubwira ko afite mu nda. Izo nkoko burubwo izo nkoko avuga burubwo urazizi? Iza nzoka zimwe za danje. No. Imwe isoka igahita ikujomba gutya ikakuda. Burubwo ngewe urebye mu nda yanjye. Reba n'uburyo mbyibushye. Reba akaboko mafite hano. Wajyana imiteja rwose. Ntago ari imiteja reba. Kora wowe buke nane wagira ngo nakadoba kibiro 5 wana. Karajomba. Karimo karajomba. Reba ariko. Kaba kajomba. Ubundi ngewe reka nkubwire. Mu bantu b'abasore inaha baranze kuko hari igihe ngira gutya nagukozaho akaboko konyine bakagusanga hehe ikaritumu mujyi mukuru wa Sudani kandi uvuye hano mu Rwanda. Kurumva ari danger. Ni danger rwose. Ibyo bintu urabyumva utera. Reka uyu mugabo rero reka ngwereke. Ejo buri kwagiye mu gakinjiro tujyanye mu cyagiye kugwa triplex. Ubwo yaranyeragurira triplex yacimbuka ngo yewe we ngo asigaye ngwisha ibikuta. Yaje muri kayitsa tumeshya ngo ahiritse ibikuta ari triplex mwana yicaye ihita ivunika. Bari begetse ahantu nabwo ihita ivunika. None ubu si oya ni miteje avoka. Ntagarebe. Ahubwo koraho buke udatuma imitsi yawe turika rwose. Nge ndi muberega ngi nabaranze rega. Ubundi mfite akabazo k'amatsiko ngomba kubabaza. Ajya mumbwira ari mwabagabo mwe muhagaze iruhande. Yego turakumva rwose. Turimo turakumva neza cyane. Ninde mukuru? Twizere ko n'abakurikiye isi yacu TV rwose nabo baza kutwumva. Oya barabumva nta kibazo. Kuko nagomeje kwitegereza ndariyansanga Karambitsi ari n'ikiroso. Satira wajyana uruhinja wajyana tubona tw'uruhinja. None ndajya mubwire ninde mukuru. Mubabanza umubaze rwose ngenda gusubiza nyuma. Urumva impamvu hanga ameze nk'isima nako wagira ngo ni sister sibyo? Impamvu hanga ameze gutya ubu n'ubwitonza nta mafaranga. Ibi ngibi bigiye gusura umwana biyemo babona bo bukanye ndivuyemo ikagutarukira. Reka ratumungu barakubeshe dore. Ahubwo uyu nguyu yagiye kuzapfanga nyina. Uzi ko afite 87. Arashaje yanze gafishi turi Nyabirehe. Ego gasani kambumbye. 87 yose. Ngewe. Ariko nta nubwo reba mu maso hajemo ibintu by'imiferege. Reba iyi minkanyari. Umwana w'uruhinja agira iminkanyari ingana kudo. Wagira ngo ashizemo ibidegede. None we koza imyaka ye ukabuzina no kuvuka kuvuga ngo gufite ingayo. Ni ukuvuga ngo ngewe bitewe nuko ngewe. Yego. Ubundi ngewe andushaho imyaka 4. Imyaka 4 yose. Igituma ngewe nzi imyaka ye nagiye kwiga bitewe n'ubwenge bwanjye. Nageze mu wa mbere primaire ari mu wa gatatu primaire. Bitewe n'ubwenge bwanjye ubukuntu buzenguruka ndambika mbarambika narambitse abo mu wa mbere nabo mu wa kabiri abakobwa barimo bose ndabarambika mbitangiye gufata abo mu wa gatatu sanga iki kindi gazi kirimo. Cyasatura asatura abana b'abantu rwose akabazengereza. Bituma rero imyaka ye nyimenya gutyo. Ndamuzi aranduta urumva ariko nubwo anduta. Rwose naho duhuriye. Naho duhuriye rwose. Abari hirya no hino rwose mureke kutumena umutwe turi muri MCTD. Hajya hano ni muri CPO ni muri studio. Turi muri CPO muri CBO. Muri CBBO. Muri CBBO. Yagora rega satira izi bintu byinshi. Aha ngaha turi muri CBBO. Muri CBBO. Satira yarasomye. Satira wagarukiye makanga. Ngewe se? Oya. Cyangwa uracika. Ngewe se? Birasa nabyo. Bisa nabyo. Simba ndi kwiganye siyo ncitse ribu rimwe simba nize nyine. Nibyo ngibyo ni ishuri. Koko nibyo byo ni ishuri rwose. Ubakisa ko mutanye kwigora imigobo kandi. Bitewe nuko namenyere kurya inyama buri segonda. Arya inyama. Kurya inyama ariko ubuzeruka ryari ngo tutubyishe ukuri. Bitewe nuko meruka kuri nje ndya inyama ubundi buri munsi. Kandi nkazirya buri time. Shaka dusangira ubunga buri nimugoroba. Uyirya uti izo nyama waziriye he? Inyama? Umva ngo nje tuvugishe ukuri. Sinzi kawunga ikwisa. Nta nubwo nzi ngo ntabwo uzi ukuntu kawunga isa. Ahubwo se atari kawunga ikindi ndya ni igituzi kigiye kuzanira inzoka bitewe no kuba irya idahiye we. Ibibazo. Ugiye kure subaye. Umva nyine. Numvaga gahumara irya banza bakaranze kuri busheri. Nge nako kawunga retse kumva ariko ubundi baba bahunga iki? Baba bahunga iki? Yalla katugaruke kuri ibi ngibi. Badukurikiranye babashe kuba babyumva. Ubundi ugira idini usengeramo? Ngewe se? Aho basenga Imana hose ndahasenga. Aho ngeze ngasangamo abana beza. Aho ngo mpita mafata ibyicaro. Niho mpita sengera aho ganya. Umusitari utagira n'umuswara. Nta n'umuswara. Aho ngaho uramukosora. Umuntu utagira n'umuswara rwose. Kangaruke nkubaza gatoya nawe. Ugira idini usengeramo? Nge ndasenga cyane. Usengera mu bake? Okay. Imbere y'Imana n'imbere y'abantu badukurikiye. Nge nzahamya Imana aho ndi hose sinjya ngira igihunga. Karambitse mu rusengero. Oya rega turambika ku ruhande ariko twagira mu nzu y'Imana tugakizwa. Ngewe sengera mu idini rya ADPR. Uretse gato yabanze nigwa nihanagura icyunzwe. Rwose ngo ndahayira mu kika kagapukanye bakazanye muri CBBO. Ngo se tarati buhayira mu kiri mugoroba. Amakara ubwo amakara osararimwo nkabona ukuntu usa nk'urukara wawe wihanaguje ibikara. Ubwo sandi ugatware neza zo gace batuye kandi tukopa kandi gakotwara amakara. Kare umva uyu ni umuswara uzuye umusara uzuye njye bavuga umusara ni umusara uyu musara ubona nawe uhawe na nuza nawe uhawe n'uwo bita biteberega nuko duherukana no mu minsi yashize shaka kumwibagirwaho gatoya maze kumwibagirwa ariko ngiye kumwibuka nagahawe n'uwo bita Kudabagisha Azadi. Uwo ni uwo mu kihe gihugu? Ni umuhinde da ni umuhinde. Aka gakapu yaraka urakabona nako mu bihugu nako ntago ari agakapu uyu muswara. Uretse banze nihanagura icyunzwe rega ugatwara neza mbere cyangwa mu makara dutashye. Abadukurikirana muri CBBO rero kagira akantu mbibariza turimo tugana nyine no ku musozo. Satira. Yes man. Ijambo rihinnye mu magambo ahinnye. Reb ugiyumva. Reb ugiyumva. Reb. Tishaka kuvuga se amabaza niba bashaka kubaza amabaza. Reka musubirize. Yaba yageze nje kuvuga. Ngiye mbaza gato ndahita gusubiza. Ijambo reb ujye uryumva barivuga. Bebe ndabizi rwose. Oya ntago ari bebe. Ijambo reb. Bebe. Bebe. Oya reb. Bebe. Reb. Ribu. Ribu niyo yibuka cyane kubera ko ribu nibyo yibutse ribu. Ribu mu magambo arambuye ni iki? Ushatse kuvuga iki? Ribu mu magambo arambuye. Ribu ribuyu. Ntureze rega mwiseka ribuyu. Mwakomeje kumbwira ngo ribu nibagaruka mu mutwe cyane kuko aribo muhora mugira. None ndajya nkwibarize. Ndikubwira rebu. Mu magambo arambuye. Ndayizi. REB urayizi? Ndayizi. REB wambwira icyo ishinzwe? REB si ba bashumba bahira mu gishanga. Ni ba bashumba bamwe birirwa bahira mu bisheke, nibo REB rwose. Reka bitewe n'ibihugu nagiyemo nta kintu cyananira. Ubu twanajya no mu rukiko babihagazeho. Mu ruki? Twajya no kubiburanira nyine. Umva reka banza nkubwire. Njye rero imbwiye ibintu by'urukiko ariko reka njyeraga hose baranziye njyewe barananinya. Noneho ni abashumba bahira ubwatsi rwose njye ndabizi, cyangwa ba bantu banambutse ubwato. Reka twumve Satira ku ruhande rw'uko abyumva. Satira yo we ku ruhande rwawe, reka nihagarike gatoya. Oya nta kibazo. We ku ruhande rwawe iyo bavuze REB, ijambo REB ujya uryumva? REB? REB. REB se sinyihoraho nyine, ndayicika buri munsi. REB. REB. Yo. Urayumva? Ndayumva. None wumva ari nk'ikigo gishinzwe iki? Ikigo? Gishinzwe iki? Bumva ari iyo bayivuze uhita wumva iki? REB nyine numva ari ikigo cya Eburide. Rwose ni ikigo cya Eburide, si ikigo. Mwese murabyemera murabona ikigo nyine. Burega ubwenge bwacu ntabwo bungana, buri muntu wese asubiza uko abyumva. Ikigori nicyo akunda byadanje, ariko ngiye bitewe nuko ntacyo nkunda. Ngiye REB nabivuze nk'uko biri, nta bashumba bahira ubwatsi mu gishanga. Ba bantu bahira ubwatsi nibo ba REB rwose. None Satira yewe icyo gisubizo cyawe ugihagazeho? Njyewe se ku buryo ndamutse nanategera wananjyana no kuburana hejuru. Asiga umuntu akubajije ngo ikigori niye ikigori cya Eburide, kuko Eburide buri irakome wa muntu. Ingano warongo aho basane. Ingano warongo. None ovaje nakubwiye ko wanyita Karambitsi. Karambitsi yako niryo nigeze ko nabonye ari aho urikoresha ku isi yacu. Urumva? Reka tumbabaze kano kabazo duhita tunagana ku musozo w'iki kiganiro. Yego. Ovaji? Esa. Cyase Karambitsi. Yego. Ni izihe mbuto urya? Urubuto cyase imbuto warya. Yego. Kumva cyase ukunze ni nk'izihe? Habeshye ni ibishyimbo tuba turi kurya mu rugo, nizo mbuto tuba turi kurya. Reka njyewe nkubwire rwose, ubundi ngiye bitewe n'uburyo ndi umusitari, ngiye pome ndazisasira, urumva? Inanasi zo nzikandagiraho. Ko bisasira ibikarito pome zigezeho gute? Ariko rwose ahubwo nawe ntukasebye. Reka mbibarize, reka banze nkubwire akantu gatoya. Ariko ikintu cya danje nkunda kurusha ibindi byose, njye nikundira imyembe nirinda oya ninuza na za nuza gato mariage n'ubu ngubu ntabwo ndeba, ariko n'akaboko ziranyaga herega. Bwetonze hari akantu numvise navuga ngo imbuto ngo ibishyimbo we ngo gato mariage ibiki, nibyo biri mu moko y'imbuto. Ubundi ibishyimbo ni imbuto, ibijumba numva ni imbuto, noneho ninuza n'ibigori ni imbuto, urumva? Noneho na twa tuntu bita ngo ni gaperi, uratuzi? Mu cyaro batwita ngo ni imbuhu. Ziriya nizo mbuto za danje za mbere kuruta izindi zose. Njye ziranandyohera ni ukuri. Noneho iyo nanyweye nk'igikoma cy'igisheshanyo, ako niko kabuto karuta ka Adamu na Eva. Ubwo njyewe igikoma iyo nyweye nk'ubudobo bubiri rwose mbita numva aho ngaho. Satira nawe nkubaza ikibazo kimwe tugana ku musozo kijya gusa nk'icyo maje mugenzi wawe. Watubwira hari amoko agera muri atatu: ibitera imbaraga, ibyubaka umubiri n'ibirinda indwara. Sibyo ubwo cyane nabyishe nibyo ndakeka. Watubwira ibitera imbaraga, ibyubaka umubiri biba bitandukanye. Mbere ku bihe? Hera ku bitera imbaraga. Ibitera imbaraga. Buriya nk'igikoma cyatera imbaraga rwose. Igikoma nk'akadobo. Ibyubaka umubiri. Ibyubaka umubiri. Ayo si ubwo mu bwo wariye umutsima nagwa wawotse umubiri. Fata ubugari wano wawotse umubiri. Ugakoza mu gishyimbo. None kitagira umunyu. Reka tugane ku musozo w'iki kiganiro twihuta nyine ntabyo gutinda kuko amasaha ndabona yatugendanye. Ibirinda indwara dusoza. Ibirinda indwara si ubwamwe wariye ibijumba ukarenzaho amazi ukajya mu nzitiramibu warwara indwara. Ugakubitaho n'igikoma. Ubundi reka nkubwire ikintu cya mbere kivura indwara zose, sibyo? Urugo winywereye nk'agashera, cya kivuzo kigiye kigafata mu ryinyo, kikongera kigafata mu gifu, kiriya kivuzo cy'ubushera cyangwa icy'ikigage ndakubwiye ngo habe malariya, habe virusi itera sida, habe yewe na koroneri Fabrice. Ni ahantu byahurira. Niyo washaka warambika umwana udakoresheje n'agakingirizo, ariko upfa kuba wanyweye ubushera gusa, ntago wandura rwose. Mwebwe mwari mukurikirana ikiganiro, reka dusezere abatumirwa bacu. Satira. Yes man. Kabisa iki kiganiro ni akagaruka, ariko nabwira. Oya nabirenze. Hano ni nko mu rugo. Ese kwa mwaduhaye. Akantu nanirindazi hano se n'abantu babareba. Nanirindazi. Kira ndabashimira cyane kabisa. Basi wamaye na bombo yave. Nako oya nari nibagiwe, nari nibeshe, nari mbaye nka wa mwana. Nakuntu wanzanira amazi ya jibu. Amazi ya jibu cyangwa se amazi bita jambo. Usibye ko bavuga sora yazi. Yinywera umureko papa wanjye. Ubwo ngo abayanyweye ngo jibu. Aba yayumvise bayamamaza kuri radio. Nje ntabwo ni handi bavuga ngo amaso ararya kabura. Reka ratarakubeye. Nje nkwa jibu urumva, nkanywa ya nibita jambo, nkanywa mwe ya nire urumva. Noneho ubundi nkigira mu gitaramo tukabyina tukanezeza tugashyira ibintu ku isi yacu TV tukanezererwa nta kibazo. Ariko nkubwire nk'ikintu cya mbere na mbere, nje nkunda mu buzima bwanjye urugo n'amazi atavuye muri firigo ntago nayo. Atavuye mu ijerekani ngo muri firigo. Urubida ruraruse, urubida mwera mw'amazi. Urubonye ntabwo wagakora muri urwo rugo. Kandi ijerekani nyatwaramo nta nubwo iba yogeje. Bayaraje mu ruhumbu. Abafite urujerekani. Umva reka mabwire. Ni firigo nge zazirize bakoresha telecommande. Ukumva ikintu ngo kuyavuga bajya bavuga ngo kuyavuga si ukuyamara. Yigurata. Mwebwe mwari mukurikirana ikiganiro. Kino kiganiro naha ngaha tugisubikiye nyine. Ariko nababwiye ngo nakagaruka. Ni nkaho hari nk'ibice niko navuga. Hako se niko navuga ni nkaho utarasoza akantu gatoya. Uri umunyamakuru birumvikana, sibyo? Yego. Wowe nta nubwo batwibwiye ubundi bakwitana mbere yo kugira ngo dusezerere. Amazina yanjye n'abankurikiye bayamenye. Amazina bwite, amazina nkoresha apfa kuba ari amazina nose. Okay, izina nzwiho ni Tano n'ibisanzwe nkuko natangiye mbibwira nyine. Yego. Iki kiganiro rero nakagaruka ni nkaho iki nari igice cya mbere niko navuga. Saba noneho reka tuburega n'imodoka tuba twazisize hano ku mihanda. Twe rwose ntabwo tujya tugenda n'amaguru. Kugenda nyine numira abandi basitari batandukanye cyangwa se abandi batumirwa batandukanye. Mbibutsa no kujya kuri YouTube channel, kuri YouTube mureba channel yacu ariyo Isi Yacu TV. Bibutsa no gukanda subscribe. Bagakanda subscribe rwose. Subscribe. Kabisa. Sawa sawa rero. Sawa sawa. Bajya banasaya. Kiganiro akagaruka.